Isezerano rya kera, igitabo cya mbere cya Mose cyiswe itangiriro, igice cyawo ni icya 39, umurongo wawo ni uwa 5. Aragira ati: uhereye igihe yamugiriye igisonga cy'urugo rwe n'iki bintu bye byose, Uwiteka umugisha urugo rw'uwo munyegiputa kubwa Yosefu, umugisha w'Uwiteka uba ku byo atunze byose, ibyo mu rugo n'ibyo mu mirima no mu gasozi.